Iri ni itangazo riturutse I Yerusalemu. Umva muhagarara muretse mamuretse mamuretse mbabwire. Munyingango Yosefu yarapfuye. Usko munyingango yapfuye. Yarapfuye iri ni itangazo. Bara muhagije umuntu. Hey, Madonna, you know, I was just a shot. The commissar, do the murder. Madonna, shot, we all take. Bisaba ubushake twebwe byaratunanye ndetse kugeza ubwo umudamu ubu ngo barimo yarigirazanya mirambo kujya gushaka abagabo bapfubuze nta kibazo simete eh ahubwo rero reka nkurangira umudangi usaje kwa kakagabo gatanga umuti uhuzaho ho umugabo wangukorera ibintu neza ukumva ndisa uzanjyana yose hi sawari usaje kwa batwumvise we se kuba babyumvishije kwavuze cyane none rero uzaza umshake uzanjyane nzakujyana ku umuti agukorera ibintu wishimye amukire ture twigende tunabafite hari uzaho yarantaye mu buriri bero kugira inama rero utavunitse hari ahantu kwivuriro batanga umuti kakahava ugakora neza cyane mu minsi itane zitatu yakasha uko niko kuri kwa mungu wandangira yose ahubwo se ufite umwanya ngo tuza kujyayo no kuri tugende tugire urwo si byo narindi mu byose ndabireka ibi byose mbihagarike ariko mbaze nke muri kibazo ufite mu rugo tugende ntugatinde mu bintu byose ndabiretse ntugatinde mu bintu kuko tugende ndaba kujyana cha mugabo uri cyuti yaje n'ubundi kano kagabo kantware yo mugore eh uzuka kagabo kantware yo mugore kagabo kantware yo mugore umva wowe umugore wawe Nera corazón, cure bien oro, ey, oh, mi nera corazón, ey, andi, cure bien se corta, andi, ali, ey, ali, love you, because, babe, you are Tu mutima mwiza muri wewe